Nta gikwe, nta myaka 100 n'iki n'iki. Iyi movie tugiye gutangira none aha ngaha iraryoshye, bayita Urushako Rubi. Nitwa Umukiza Yannick, ndakina nitwa Munyawera. Thank you so much. Okay. Nanjye uhagaze hano imbere ya kamera nitwa Mugisha Fisto. Muri ino filimi yitwa Urushako Rubi ngiye gukina nitwa umuyobozi w'umudugudu. Murakoze. N'iki ntabakiba kinywa n'isosi nifashe. Amazina yanjye banjye tuzaba kiriho Gilbert. Muri filime tugiye gutangira Urushako Rubi nzayikinamo nitwa Karemera, ariko wisoma. Muri iyi filime tugiye gutangira Urushako Rubi ndakina nitwa Mukandore. Amazina yanjye Mukunde Joyeuse. Muri iyi filimi tugiye gukina ndakina nitwa Suma, ndakina nitwa Madarina. Cawu cawu, ndabakunda cyane. Muri iyi filime ndakina nitwa Nyiraneza. Kanda subscribe ku Isi Yacu TV. Ngiye Karemera, ntabwo nzahemukira agacupa, ntabwo agacupa nagahemukira kuko kanunze imyaka myinshi. Ahubwo reka nkagwenyerere unjye ndyama sinzire n'isuka iba yanzengereje. Hakwe muvuna muhita w'umugore ko nawe nigeze mbona ahangaha, ubwo yabyukiye ahangaha ra. Ako ntabwo nakomeza kumwitaho, reka ngiye nkomeze nka minine, ubwo afite igihe ari buzire ateke n'ibijumba nirire. Ubundi se meruka kurya ryari? Nimugoroba natashe zanyishe mvuye kwa Munyawera zanyishe. Ako si ubu koko umugabo wanjye azaza yirirwa mu kabari akararemo, mpinga ibishyimbo byere, intoki zere njyenyine sha? Hoya, guhinga nkataha nkajya kwahira, ariko uyu munsi nsanga atayahiriye. Reka reka, ntabwo turi bwumvikane. Ye majija we nzakuwa baka baye umusaza wa rukukure, ntago manyinya nzayireka. Ye manyinya we, icyamukubwira gacupa. Ahangaha ndabizi haba abavumbyi, ngomba kugenda gake kuko ubu si umuntu ni kanseri. Ananiwe, mba navuye guhinga, ako wowe uzaza wirirwa mu nzoga utajya no kwahirira n'inka. Buriya nka nigenda nsanga ifite ubwatsi. Ariko agacupa ntabwo nakagereranya nako. Ariko se Mukando, reka manze nkubaze, urinda ngewe uvuga ngo njye kwahirira inka njumba? Waba utari umushumba se hari uwo washatse? Nzaza mva guhinga inze njye kwahira n'inka, inze nanagutekere wiriwe mu nzoga. Nkaho noneho maze ugira ibyo unkora maze urebe ubwo se Haguruka ujye kwahirira Umva, iriya nka. Reka banze nkubwire, njye ntabwo ndi umushumba ahangaha, kandi aka gakungu uba wiriwemo. Njye Okay, ndi niba wumva utari njye ndi umuntu umushumba w'umugabo hano mu niba wumva rugo. utari umushumba uzamushake. Ariko Mukanda, Ubwo bucuma ariko bwawe jya ubushyira hasi uze ujya ahubwo ubu ni kwahirira. Ubusambo, urashaka kunyaka agacuma kanjye. Ubundi mwagiye mugura ibyanyu. Ubwo bucuma bwawe se Genda. Winangwira ujya akora ze rangiza ngo ajye no mu nka. Uretse tuzahangana. Nimba warayiguze umva udashoboye kuyahirira, uzashaka umushumba. Umushumba Cyangwa umwana wawe wagiye uzamubwira ko ajya yahirira, ngo uzaza mva guhinga ngo nze mvome nahire ntanakugaburire. Umushumba si ubwo najya gushaka umushumba, wowe waje hano umara iki? Umaraga iki hano? Noneho ibintu byawe byose njye wabihariye. Waje utaragongoranye, utagiye gupfa, ugomba kuyahirira. Uzajya uyahirira ari wowe. Ugomba kuyahirira bitewe n'uko ni wowe uyikamigwa. Mukano, reka banze nkubwire. Nyashyira mu nda utuma nanayanywa, ntabwo utujyana Unanayanywa ku isoko. Waje ahangaha ugiye gupfa, none dore ufite ikibuno kiragera mu zuru. Ubwo ntabwo ari inka yanjye kugejeje Ihangane, mama ahangaha. yaragaburaga. Ya, agabura hehe? Agabura ntabwo wari kuza hano. Kamata urayakamwa ukatajyana ku isoko utuma nanayanyweye. Umva, reka banze nkubwire, ahubwo agakungu urimo n'uriya mugore wa Munyawera mwirirwa mubeshya ngo murasenga. Umva, wikitwaza umugore w'abandi, mujye muvuga indi muve ku Mana se mwamwitwaza ubucuma mukamenya n'Imana. None niba usenga se agacuma kanjye urakambaza iki? Ahubwo mbwira ko ufite inyota ngo usomyeho rimwe, ariko Ntako nshaka. Ntako ushaka. Ntako nshaka gatuma mera nkawe, ntako Ahubwo nshaka. nanjye ntabwo nari kukaguha, ahubwo reka banze ngo Sinzahinga, uzajya guhinga. Ubu ngiye ko mutajya kwahirira niyo. Ubwo rero ushatse kumbwira ko ejo uzirirwa mwirirwa mubesha ngo mujya gusenga, ariko ubundi iyo mana musenga ibahera ngo Imana ubundi Imana itagusubiza ngo iguhereze umukozi hano ikirugunoteza. Nge ni umuntu w'umukire hano baranzi. Umukire wirirwa mu munzagwa se ngo uvuge ubukire. Nuko nyine mba nyifite. Ahubwo buretse ngiye guserera nura mugore wa Munyawera. Ngiye guserera nura mugore wa Munyawera wirirwa gushuka. Uve ku mugore w'abandi. Buretse nge nambara inuza nge uve ku mugore w'abandi. Ni wibeshye ujya kugutoza umugore w'abandi. Umva ntago ahubwo aza kunyira rwose. Maze iminsi nkahe naryo. Wirirwa ngo muri kujya ngo mu masengesho. Wese nka tuba twagusigiye uba wayahira. Ariko nge nigeze nakubwiye yuko njyewe Karemera nari umushumba hano. Biba bijabiriye. Umugore ngazava gutanga guhinga ngaza bitungana. None byose ko nabijabiriye. None se ubwo reka banze mubaze. Na Munyawera nimbaruye mujyana. Ndabibwira umugore ahubwo tubasengere nabo bucuma mu bushyire hasi. Ngo mudusengere. Basengere nyine. Mu izina rya Yesu musenga iki? Imitwe yanyu mwiru ahubwo ibintu murimo turaje tubimenye. Kanje kwiyahirira inka ariko rukambwira ntabwo byose nzabikora njyenyine. Ubwo se ubwo aha hantu twaraye ubwo wigeze unahasasa. Ubwo se we wasigaye mu rugo nta kintu ukora byose. Kubyuka saa 10. Uzi biruko ko nakumerera nabi. Gutumbwira ngo umuntu w'umugore ubwira hagarara se nguca umugongo tsindwe n'Imana. Nahagaze kunyira uriya mugore wa Munyawera pe. Nahaganyira ni ukuri. Kanze ndeba umurongo ugiye kumfasha none njye kwa mugenzi wanjye tujya gusenga. Ko madamu mwiriwe? Mwiriwe. Muraho neza? Yego. Ndabona murimo murabeshya ngo murimo murasoma amabibiriya. Hoya ntabwo turi kubeshya nibyo. Nibyo? Ubwo se utabeshya ubwo urimo urasenga? Ndimo ndasenga. Usenga iki? Ndimo ndasenga Imana yo mu ijuru. Imana yo mu ijuru ubundi se ko nimukatubeshye koko. Umva rero madamu reka banze nkubwire. Sibyo? Ikinzanye hano ngiye Karemera rwose. Umugore wanjye Mukandora arananiye bigeze naha nyita umushumba ngiye kandi ndi umugabo mu rugo inaha baranzi bose. Ubwo se ubona umugore wawe ahubwo atarahindutse? Yarahindutse. Imana yemera bigenza neza. Ibigenza neza ibiki? Umva rero banze nkubwire. Ibyo kunshukira umugore mwirirwa mubeshabesha ngo murasenga, Imana musenga itagaragara. Reka banze nkubwire. Niba ari na Munyawera ugushuka. Naga ibi mbyihanganira habe na gato ngiye Karemera. Toka shitani. Ngo toka iki? Niko nijya rukubwira ngo toka shitani. Wa mugore uzi kugira ingeso nkeya, ra. N'undi munsi njyaba ni mukanzana ibintu by'abazi. Karemera we. Karemera arangije. Nawe ubundi ugira ngo niko byango buriya n'ibyari bibakozeho. Tira ibintu byari danje no kw'Imana. Oya byari bibakozeho kubera ko nta kuntu wambwira ngo umuntu azajya yifata agende mu gitondo agaruke nimugoroba gusubira mu rugo yabigikoze nde. Reka byari bibakozeho buriya tutahagoboka ngo tubagire inama. Nawe mabona ufite akazi kenshi uzi ko tuba washyushye ibibazo bisigaye biri muri umudugudu wacu. Ubu hano handitsemo ibibazo by'abaturage. Ariko Imana izabe sinzajye muri iyo kayi yawe. Kuko kugira ngo abaturage bajyana n'ubwo bumva. Aha bajyana n'ubwo bumva da. Yewe. Ndabona ba mudugudu b'iminsi mutari murazimana n'abantu. Reka njye gutaha ndebe nuko rwanjye rwiriwe. Ya mudugudu b'iminsi barabambwiye nyine. Nanjye ntago reka nkurenze irembo gato. Oya ntacyo. Ariko se ako Karemera nawe ako wababitera uzikwagiye gusigara umusasi. Ariko se madamu wabaye iki ko mbona abazimu bagufashe? Karemera avuye hano ngo gaki? Karemera arankubise. Ngo gaki? Karemera. Ngo Karemera uriya munyagwa duhurana mu muhanda agenda reka nze buretse gato ihangane ndaje. Ndabona muteteri yanjye noneho bayihaye n'ubwatsi. Ubundi uyu mugore agiye amenya ubwenge nk'ubu ngubu akayigaburira nta kintu napfa nawe rwose. Ariko aragenda agafata ibintu akabihindanya. Ubwo se ko yayahiriye ntabwo yahaze. Ngiye karemera agashaka kugira ngo ngire umukozi. Reka reka nawe iwacu wapfuye ukengeye mwene Zekeri. Reka reka agomba kuyahirira paka. Ahubwo reka shira aka gacuma kanjye mu nzu nze ndebe ko nagupfuragurira utundi duke. Ariko noneho ndebera uzi iyi ngufu uri ko yenyeganyeza ubwo navuye ahangaha aka kanya. Ariko uyu mugore kuko yarasaze ubwo nasubiye muri bya bintu by'amadayimoni yiwe ngo ni ugusenga. Ubu ya madayimoni ye birirwa babeshye ngo barasenga ubu si yasubiye koko. Ariko mana Mukandori kuko nzamugenza ute? Mukandori nzakugenza ute koko? Mana urusura ushaka ndebera n'agacuma kanjye kari kamenetse. Uriya mugore banza agira n'amadayimoni rwose. Mwiriwe abahono. Ubwo se wowe abantu nimwe mwirirwa muza mutera isesema ahangaha kandi abantu nkamwe ko nimwe munsenyera urugo. Ubwo kakanya sanze umugore aragiye nawe uri muraza urakaraga inzu abahangaha rero n'ikibuno kimeze ukuntu ubwo murabona atari mwebwe kuko munsenyera. Erega umugore wawe yansigiye imfunguzo ngo nziguhe yajyanye wa mukobwa wawe i Kigali mu mahanga kwigayo. Ngo kwiga? Kwiga si ubwo ngiye ko natize kuko ntabwo ndiho. Iyo ubimubaza se urabibaza njyewe nazuza. Mpereza izo mfunguzo mpereza. Urakaraga ikibuno uranagifite. Mana kuko urabona nkaraza ankaraga hiriya nyora na Mukandori afite ikibuno kiruta kiriya ntago baza kunteraho iseseme rwose. Mana we aje mwirukane pe ntago ibi nabyihanganira. Hakose noneho bote itanakinywira koko. Imyenda ntago aba yageze n'ibyatsi ntiyabyogeje ahubwo ni ukwirirwa bunga. Ariko se bwo umwana wanjye ajyanye ayo mahanga ngo ni za Kigali yazagaruka ari indaya ko numvise ngo za Kigali ngo nta mukobwa ugeraho ngo agaruka ari muzima. Mana we Mukando urambabaje pe urambabaje gusa ariko tuzahangana pe tuzahangana. Mbega umugore mubi. Uru ni urushako rubi. Ahangare asiga urugo rufunze nkaho njyewe ndi umwinjira ariko ajya amenya ko hari njyewe mukire inaha mu mudugudu n'abandi bose banzi. Ariko mana we mana ariko Mukando tuzahangana rwose ntago uretse nawe uzambona. Bakutagize imana uyu musanze imana ku mategeko. Ngiye Karemera ankubitira umugore yankubise rwose. Mubwira uko byagenze rwose. Yaje ankubita n'ikintu mugize yasanze. Karemera. Uramuhura agasani ngo ni Karemera. Umukabutura bubi. Manze mwicaye. Hora nabyo kwicara rwose ngo yibonyemo iki? Umva uyu munsi tuzimana amategeko rwose. Kari hejuru y'amategeko. N'ubutaye bubi nk'ubw'ibitungura akaza nuko atahasanye amaramuvunaguye. Ako mwakagombye kuba mumanje guca mu misibo. Wumve mirongo yanyu nk'imeze nk'imihanda izamukara mu ishyamba. Kuko wadukemura ikibazo. Birakomeye nibyo kuzana kwa mudugudu. Niko Karemera bya ngo byagenze bite? Yaje asanga nicaye barankubise ngo mushukira umugore kandi ndengana. Uranyumvira umubura agasani? Yesu undi we barinda njye gukubita umugore wawe wari uri. Nagiye gushaka ibirayi. Ntabwo mvuye iwacu siba mukubise mvuye ari iwawe none aha mukanya. None mukanya ukivana hano mu rugo. Gira uti wabimenye. No muhanya yigize ibikira mu mudugudu wanjye. Ndamucimbagwa ko nimufata. Utadukemura ikibazo mumfate. Oya ikibazo kigomba gukemuka. Gira vuba vuba. Kambanze mbike ino register ndaje. Bika vuba ibyo bikuze tugende. Uri muratinda ariko. Ndiko ni ibibazo by'umuntu biba bituzuriranye. Ngari mugire vuba tugende tujye Tugende kureba. rwose. Tugende. Umuvuna muheto ngo Tugende, ntabwo ibyo bintu twabyihangana. Baramukubise. Ntabwo ngira azabyemera. Ubwa mbere. Abonye. Aya ni munyumve neza. Urabona mbere irambese iraduhereye muri karitsiye yaratujogoroje. Mana yanjye maze kudutesha umutwe. Tumukorere iki koko? Tumuhane gute ku buryo Rwose mumukubite iki Wakamanye nk'izangubise. Nkabaza nkamanyagura ibyo bijyana iby'ubundi. Reka mbaye ibyo kaza by'inkarembye mbaye nkamanyagura ibyo bijyana iby'ubundi. Oya, tugende turabyitaho.